muraho muraho amakuru amakuru mumeze neza muraho murakomeye na mahoro narimba kumbuye cyane abo mu mujyi wa Kigali ndabaramukije narimba kumbuye cyane nshuti zanjye narimba kumbuye kandi ndabakunda namwe murankunda cyane ndabizi kuko hari ibimenyetso birenze kimwe binyereka ko munkunda iyo mumari iminsi mutambona mukampamagara mwamari iminsi mutambona mukanyandikira ibyo ni ibimenyetso birenze kimwe binyereka ko munkunda ndabaramukije cyane rero mujyi wa Kigali ndabakunda cyane abamama bo mu mujyi wa Kigali abakobwa bo mu mujyi wa Kigali abapapa abasore ndabaramukije cyane ni at Josephine kubatanzi rero nitwa Wihirwe Josephine cyangwa se anti bitewe n'icyo ukunda icyo wumva ushaka kunyita nicyo wanyita hari n'abanyita shangazi hari n'abanyita tantine umuntu wese afite uburenganzira bwo kunyita uko abyumva cyangwa se uko abishaka abo mu ntara rero ntago namwe nabibagiwe muri inshuti zanjye kandi nziza muri inshuti z'umumaro namwe ndabaramukije cyane ndetse no hanze y'igihugu diaspora nyarwanda mudahwema kungaragariza ko turi kumwe ndabaramukije muraho neza ni ati wanyu rero narinje kugira ngo tuganire ku bibazo bitandukanye bitwugarije ndetse byugarije isi muri rusange twari tumaze iminsi turi ku ndwara zitandukanye zibasira abantu ariko uyu munsi narinje kugira ngo tuganire dusesengure twinjire cyangwa se duhere imuzi duhere ku mizi y'indwara zugarije abantu muri rusange ushobora kuba urwaye ariko mu by'ukuri utanabizi nawe ko urwaye ndetse hagira n'umuntu uturuka hirya akakubwira ati ese ko nturwaye ntufite ikibazo ntubyemere kubera yuko nawe ntago ubizi ko urwaye nibyo rero ngira ngo nze dusesengure tubicukumbure tubivimuze maze iminsi ntari mu Rwanda maze iminsi naragiye muri Tanzania ahantu hitwa Imwanza nari naragiye gukora ubushakashatsi ku ndwara zitandukanye ariko cyane cyane ibirozi muri iyi si ntabwo umuntu wese abaho bamukunze buriya abantu bashobora kukwereka nk'abantu batanu bashobora kukwereka ko bagukunze nyamara ugukunze by'ukuri ari umwe cyangwa se ari babiri ukajya ugenda uzi ngo ibintu byose ni amahoro ukajya ugenda uzi ngo ibintu byose ni ubuhoro ariko ntabwo abantu bose ariko baba badukunze ikizabikwereka ni uko umuntu mushobora kwiriranwa mugasangira mukishimana ariko ejo akaba ari we ukugambanira ibyo rero bihita bikwereka ko muri iyi si umuntu aba adakunzwe n'abantu bose muri rusange rero ndaje kugira ngo mbahe ibimenyetso by'umuntu ufite ibibazo byo kurogwa ngiye guhera ku bana b'abakobwa ndashaka kugira ngo nguhe ibimenyetso by'umukobwa ufite ibibazo byo kurogwa imyitwarire ye imyifatire ye ndetse n'imico ashobora kugira atari uko ari we ahubwo ari imbaraga z'ibimurimo zirimo kubimukoresha reka duhere ku bana b'abakobwa nk'umwana w'umukobwa ukabona ni umwana mwiza cyane udafite ikibazo mu by'ukuri usa neza ugaragara neza imico ye n'imyifatire ari byiza cyane ariko ugasanga umwana w'umukobwa yaragumiwe ugasanga umwana w'umukobwa yabuze umugabo ukabona umwana w'umukobwa ageze ku myaka ye 40 rero ikintu kizakubwira ko mbere na mbere umwana w'umukobwa roze umwana w'umukobwa aragira atya akabona umuhungu umukunda bagatangira fiancaye bagakundana bakageza igihe cyo kwerekanwa mu miryango bakageza igihe cyo kwerekanwa mu matorero wajya kubona ukumva ubukwe bwapfuye ntuzi icyabwishe umwana ntiyigeze afatwa asambana
umwana nta zindi ngeso mbi yigeze afatirwamo ariko ukajya kumva ngo sheriwe ngo yakoze mariage n'undi muntu ukibaza nk'umubyeyi utese birimo guterwa n'iki mu by'ukuri ukagishaka ukagitekereza ukakibura umwana yarize afite akazi keza mu by'ukuri afite isura nziza ariko yamashyari y'abantu yamashyari ari hanze aha buriya nta muntu mu by'ukuri waza kukwangiza cyangwa se nta muntu waza kuguhumanya mudasanzwe muziranye ntaho yabihera nta muntu waza kuguhumanya adasanzwe ari inkoramutima yawe akenshi bikorwa n'abantu banyu bikorwa n'abantu muziranye bikorwa n'abantu bakuba hafi none se nk'urugero abenshi bajya babikorera nko mu masuvetoma abandi bakabikorera nko mu mihango y'umwana w'umukobwa urambwira ngo umuntu mutaziranye suve yawe yayikura he urambwira ngo umuntu mutaziranye mihango y'umwana yayikura he ni muca kenge mwa babyeyi mwe ni muca kenge ibi mbivuze kuko hari abantu benshi bampamagaye hari abantu benshi bangannye hano ku ivuriro ryanjye bakambwira bati umukobwa ukabona ni mwiza cyane pe ukabona umukobwa w'igitangaza ukabona umukobwa akataraboneka akambwira ati tantine njyewe ndafite umushahara w'amafaranga 170,000 atari ko pe nabuze umugabo ati wamfashe iki kubera rero nanjye nari ntarabyinjiramo neza nari ntarafata amahugurwa ngo menye ikibitera menye nyirabayazana menye aho bintu bituruka nkababwira ntago nanjye nabimenya nzakora ubushakashatsi nzababwira rero ni ukuvuga ngo hari ibintu bikorwa kubwo kugira ngo umuntu ababazwe gusa umuntu akubabaze kuko niba uri umwana w'umukobwa mwiza ntukore ubukwe nk'abandi ntukore mariage nk'abandi kandi mu by'ukuri nta kintu na kimwe wabuze hari agahinda karenza ko none se niba ugize imyaka 40 uri umwana w'umukobwa urumva numara gukora mariage uzabyara se bangaye daye rugeze mu gihe cya menopause none se niba ugeze mu gihe cya menopause ubundi urumva uzajya kubaka urugo ukabyara abana bangaye nimwifuze nimwikurikirane hakiri kare ni wowe wenyine ubuzima bwawe buri mu maboko yawe n'umubyeyi wawe nimwivuze hakiri kare mushaka ibisubizo by'ibyo bibazo bivuze hakiri kare niba uri umukobwa ukabugejeje imyaka 25 mu by'ukuri ugeze igihe cyo kubaka urugo ugeze igihe cyo kuba washaka nimwivuze hakiri kare mwikurikirane hakiri kare mwubake ingo mugifite imbaraga mwubake ingo mugifite uburyo kuko nutangira kwivuza se ugize imyaka 45 ubundi ukivuza icyo gihe mu myaka 45 ugira ngo bwo gupfa kubona umugabo wageze mu myaka 45 biroroshye ntago nabwo byoroshye ni ukuvuga ngo abagabo bo yego nabo hari abageze 45 bakiri abasore ariko si kenshi bikunze kubaho akenshi abagome bakunda gukandamiza abana b'abakobwa kugira ngo bahere iwabo bitwe ko baheze kwishyiga bitwe ko babaye abakobwa bari aho nyine bo mu rugo sinzi impamvu abagome bibanda ku bana b'abakobwa cyane cyane ariko imiti irahari imiti yo kubazingurira hari nayibazaniye imiti yo guca urwo ruzingo nayibazaniye nayibakuriye hari hakurya muri Tanzania imiti y'amoko yose nayibazaniye uyu munsi ntago bikiri ikibazo ahubwo ibisubizo byabonetse nimuze mbazingure nimuze duce urwo ruzingo nimuze mbahambure hari abo nyine baba baraziritse barazirikiye ku mashyiga hari abo ngo bazirikira ku mashyiga hari abo bazirikira mu mikeri hari abo bazirikira ku mazu urumva abarozi bafite strategie nyinshi abarozi bafite imitwe myinshi bakoresha inyuranye nuva yagufashe akakuzirikira nko ku mashyiga nyine ugwa kwishyiga uhera kwishyiga ry'iwanyu
iyo agufashe akakuzirikira ku nzu nyinuhera aho ngaho ku nzu y'iwanyu iyo agufashe akakujyana aho mu mikeri imikeri ni ibyatsi biba mu mashyamba ya kimeza hari uburyo nyine ngo babikora hari uburyo babigenza bakajya kukuzirikira mu mikeri iyo bakuzirikiye aho mu mikeri umusore wese ukuvugishije akuvugisha rimwe akakuvugisha kabiri ku nshuro ya gatatu ugatangira nyine kumuhanda ugatangira kumuhanda ntiwongere kumuryohera rwa rukundo yaje ashaka ntiyongere kurubona wanavuga neza we ntabone ko wavuze neza wanaseka we ntabone ko wasetse mbese ukamuhanda pe ikitwa igitsina gabo cyose ugatangira kugihanda ugatangira kugisharirira ukubonye wese agatangira kubona ko uvuga nabi ukubonye wese agatangira kubona ko ugwa nabi ukubonye wese agatangira kuvuga ati se umukobwa umbwira nabi kuriya tutari twabana none ni mugeza mu rugo bizagenda gute kandi mu byukuri si uko uvuga nabi pe ariko kubera ibyo bagusize kubera ibyo bakutongereye kubera ibyo bakumanitsemo aratangira kukuvugisha we ntiyumve ko uri kuvuga neza ahubwo agatangira kumva ko ufite umunabi ufite umushiha ufite kugwa nabi wakambije impanga ibintu nk'ibyo ngibyo nabazaniye rero imiti yo guca uruzingo rw'abakobwa nabazaniye imiti yo kubazingura kugira ngo mushake nabazaniye imiti yitwa imimanura yo kubamanura iyo babamanitse nabazaniye imiti myinshi itandukanye ariko iyo yose ntago ari ugupfa kuyiba ahantu kubanza kubasuzuma tukareba kuko nanone hari umuntu da ushobora kuba nawe ataragera ku isezerano rye cyangwa se ataragera aho Imana yamugeneye cyangwa ataragera ku musore Imana yamupangiye hanyuma akaba ari uko ataragera ku isezerano rye ntago ariko abantu bose baba barozi murakoze cyane rero nitwa Auntie Josephine nabahereza nimero zanjye za telefone nkorera hano mu mujyi wa Kigali muri Mateus imbere y'umusigiti nimero zanjye ni 0789 47 36 39 0789 47 36 39 nyemerera rero wowe unyumva unyemerere wowe unteze amatwi ukande kuri subscribe unkorere share umpe na comment hanyuma numve ibyo munyifuzaho numve aho tugomba kongera imbaraga numve ibyo tugomba kongera kujya gukoramo ubushakashatsi murakoze cyane yari tantine wanyu ubakunda cyane bye bye.